ataguhetsa amavubi se ariko meruka muri Afrika yepfo ara makipe amushaka niba ruko yatsinze ntacyo nagenda abona ayo madora ariho ubukibazo ni kimwe ho azatindayo kugushaka bagushaka ahubwo kuhaguma nibyo ya ubwo ro muri Fortbet bibutse akagapari ku munsi nababwiye nti ni ariko nta rimwe champion tutavuzeho nabatoza tugomba kuba hagasopo nkubyo noze mvuga ntubu mashami munsi atsinzwe azatoza match yo muri ejo dufite umuntu wo cyambuwa biragoye biba birangiye ejo Karenzi tunashitunda bonde yo gushimira abantu babanye natwe amasaha nese ikintu cyoroshye cyane ni benshi ko umuntu utangiranye natwe usayine samunani tukiri kumwe icyo ni ikintu kidasanzwe kubwo ni magnifique ni uvuga ati dusazanya abantu 2500 bari live ubwo ni tuvuga abari kuri FM turabwo batureba kuri FM n'uburo buhuye nibyo abo bantu nuko bashimira baratwereka urukundo rudasanzwe ubwo rero nabantu nababwiye nta risenari mu bihe byayo irabona igitego kirenze kimwe muri Man iyo ibyo na Liverpool abikora kwa Newcastle United mu gihe Man City yazutse amakuru afite n'ubusesenguzi half time full time itsindire mu rugo biri mu rugo Man City kimwe n'igice ari kuri match ya Chelsea full game yose ariko banagurira Real Madrid kudakora fopa iratsindira Bilbao mu babasque hepfo odi ya 15 APR ndabona yasesekaye kuri Kigali Pele Stadium harabura isaha imwe ngo mukino be ariko Celeste nawe arashyira hagaragara liste ndabona ko amakipe yakunda gutinda gushyira list ikintu kuri Twitter oya list ahantu hose zijya aho isaha imwe mbere nonese mu Rwanda harabura umuntu mu Rwanda bayishyiraho buri minota 20 harabura umuntu baratsinda cyane mu Rwanda ni ikibazo gikomeye ubundi mu kadomo gutya Tanzania umuco barawufite. Ubwo rero iyo ubona kwa burisa simba bagiyeho yange ibagiyeho liste yayo. Okay. Mu Rwanda rero umuco baraw birakwiye. Kerera bikosore. Kerera nakubitseho liste. Ari songira ngo aragera kandi byibagirwa. Aracyo hari Kerere? Yagiye hese. Yagiye. Eh. Cyo bahinde so gukora ku biro. Eh. Afande byo. Cyo bahinde no kuvishyorongiye gakorera kimihurura. Kandi warabivuzana. Suje pa afande bienvenue hariya muri Turukiya baradukurikiye. Ari za Istanbul hari. Minota 240 mu kiganiro cya mbere cya siporo mu Rwanda turabashimiye cyane abo twabanye kuri 93 n'igice kimwe turabashimiye cyane kandi abo twabanye kuri YouTube channel yacu. Koze cyane sinye muremereje. Uretse gato ariko turashimira abantu ko haburi abantu 1000 ni bangaye ngo tuzi 100. Eh. Egusa. Haburi abantu binga abantu bangaho ubu? Abantu 300 je turashaka ko tujya twuzura 100 ariko kuki abantu badakora subscribe nagi igitangazo ikiganiro kirebwa n'abantu miliyoni ku kwezi subscribe ntabwo muruzira ijana bigenda bite ni gute ko abantu uzarebe na like ushobora kugira yabonye umwe mwe mufite na followers benshi karenze afite 100 kuri X ashyire ijana na 10 na 10 na ushyire inkuru ugasanga yarebwe n'abantu 100 ariko abakanze karaye ariko twebwe nabo bage babyubuka kubikora kuko impamvu bituma n'igihe tugezeho link iti bageraho bahita baba mbere mu kubimenya ndagushimiye cyane sinya muramira Regis urakoze cyane umutasi Ricardo ndagushimiye cyane sinya Kazungu Clever urakoze cyane umutasi ndagushimiye cyane sinya Sam Karenzi umunyamakuru wa mbere mu Rwanda reka dushimire Samira wadufashije nawe muri iki kiganiro ndetse na Frank tubifurije kugira igicamunsi cyiza.